Reka twongere tuguhe ikaze kandi tukwifurize ibihe byiza gukurikirana rwaga Coach Live TV nyagasana akomeza guhaza ibyiza niba uri mu Rwanda cyangwa diaspora yo tuguhaye ikaze mu makuru yacu agezweho muri aka kanya ibyo uri kureba birambaraye hasi rwose n'insina zatemaguwe katunyarukire rubavu rero abahinzi barataka urugomo bakomeza gukorerwa n'abashumba ni inkuru yanditswe ku itariki ya 8 z'ukwa 7 2024 saa 8:30 mu karere ka Rubavu rero hari bamwe mu baturage bakuru umurimo w'ubuhinzi bavuga ko bakorerwa urugomo na bamwe mu borozi aho babatemagurira insina bakazigaburira inka ni nyuma yuko rero hari uwo batemeye urutoki rwa hegitari ebyiri hanyuma insina bakazigaburira inka zabo ibi rero bikaba byarateye inzigo hagati y'abahinzi n'aborozi abahanzi rero bo mu murenge wa Rubavu baganiriye n'itangazamakuru bavugaho kugeza ubu amakimbirane agenda yiyongera umunsi ku wundi bitewe n'urwo rugomo aho rero ni mu karere ka Rubavu hakomeje kuvuga iyo nkuru rwose toroshye Jean de Dieu rero watemeye urutoki atanga urugero ko amaze imyaka itatu atabaza ubuyobozi nyuma yo gutemerwa urutoki ariko akabura umwanzuro ati ku muntu ahunga akajya mu kindi gihugu ahunze intambara nge nzahunga inzara keretse banyeretse wenda handi hantu naba cyangwa se niyahure nge n'umuryango wanjye wose tuzajye mu kivu dupfe kuko ntacyo tumariye igihugu uwo rero namagambo y'uwo mugabo Murindwa Prosper umuyobozi w'akarere ka Rubavu avuga ko barimo gushakisha abo bashumba kugira ngo bahanwe avuga ko rero kandi iki kibazo cy'amakimbirane y'abahinzi n'aborozi basanze bakize ndetse ko kiri gushakisha kirwa umuturambye abashumba bavuga ko bateme insina akwitegeko bahabwa n'abakoresha babo bakababwira ko bafitanye amakimbirane aho rero ni mu karere ka Rubavu ayo makuru niyo yagarukwagaho rwose avugwa hagati y'abahinzi n'aborozi gusa tubabwira ko iki kibazo kidakurikiraniwe hafi gishobora kubyara ibindi bibazo cyane nk'uko twabibonye muri Chad aborozi n'abahinzi bateje intambara ikomeye cyane